Yes, reka tubashimire cyane mwe mwakoze subscribe kuri Mano G Official, ndetse namwe mukomeje kugenda mureba ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Uyu munsi rero twabazaniye amakuru meza cyane, twabazaniye amakuru y'ibijyanye na COVID-19, y'uburyo wamenya message yawe y'urukingo ku bantu bayibagiwe. Hari uburyo bajyaga bagukingira, barangiza bakakohereza message, ya message ukayisiba uzi ko utazigera uyikenera. None ubu ngubu ukaba uri kugenda uyikenera, aho uri kwinjira muri gare bakakubaza message y'urukingo, aho uri gushaka gutega umumotari nawe bakakubaza message y'urukingo, aho uri kujya guhaha mu mabutike nabo bakakubaza message y'uko waba warikingije, ndetse waba ugiye mu zindi serivisi zose bari kukubaza message, nyamara bagasanga message ntawe igifite, message yarasibamwe. Mpano rero yabateguriye uburyo ki wakongera ukabona message yawe nk'uko bayiguhaye, nk'uko bayiguhaye bakimara kugukingira. Message urongera ukayibona nk'uko yari imeze. Mu by'ukuri rero urasabwa gukora subscribe ndetse no kureba iyi video ukayirangiza. Yes, nta kundi kuntu rero wabona message yawe, ukanda *114#, warangiza ugakurikiza amabwiriza. Barakubwira ngo nimba ushaka guhitamo Ikinyarwanda kanda 1, nimba ushaka guhitamo Icyongereza kanda 2, nimba ushaka guhitamo Igifaransa kanda 3. Hanyuma iyo urangije guhitamo ururimi rwawe uri bukoreshe, aho ngaho urongera urabona ingingo eshatu, hanyuma ukande kuri 3 handitse ngo kureba niba warikingije. Hanyuma iyo umaze kuhakanda ukwemeza ukohereza, harongera hakaza izindi ngingo eshatu, ukongera ugakanda kuri 3 handitse ngo kode zinyanditsweho kuri telefone yanjye. Aho ngaho iyo urangije kuhakanda uhita ubona ya kode yawe n'ubundi bari baraguhaye ihita ikugarukira, ukongera ukaba wakemura gahunda zawe, ukongera ukaba wasubizwa message yawe, nyamara utagiye gusiragira aho bari gukingirira uvuga ngo wibagiwe kode. Ubwo nibwo buryo bwonyine wakoresha ukongera ukabona kode yawe. Reka mbubasubiriremo, ni *114#. Reka rero tubashimire mwebwe mwakoze subscribe ndetse na mwakoze share, mwarebye n'iyi video. Reka tuzasubire muri video y'ubutaha, noneho mbazaniye mbereka uburyo ki wa downloadinga ya certificat wakagombye kujya kureba ku Irembo, wowe ukayidownloadinga noneho ukajya ugenda uyerekana. Reka tuzasubire ubutaha, murakoze, ciao ciao.